Ira namaze kubona ko poli hari imishyo yari afite ku isi mu gihe yari ayisoje yagombaga gushaka inzira ya bugufi acamo atararambirana ku isi State Minister nawe yabivuze State Minister niwe wavuze ati buri gihe umuntu acyuwe hari ibyo agikora ikiva abacyushije nk'izi byo magambo rero reka mbashimire kuba mwaje hano tuyishime Josue reka ashikirize inzira ye ya kabiri y'ubuzima mu myaka 33 twabanye ari murumuna wanjye yari imyaka yo kwiga ubu nibwo nafashe umwanya wo kongera kumva indirimbo ze umuntu atakundi abantu twagendanye mu modoka mwakomeje kumva indirimbo yitwa ninde sinzi impamvu iri kungarukamo cyane irimo ibintu biteye ubwoba irimo ibintu wumva ukavuga utari kubundi bino jya biririmbaga byagenze bite niwe birimo ibiri kuba ubu ngubu birimo ibiri kuwa kakanya kuko atangira avuga ngo amarira yose mwarize muyihanagure kandi yaririmbye muri 2016 kubera icyo ari kubwira abantu ngo bihanagura amarira ngo nawe ubuzima burakomeje icyo bivuze kuri njyewe uyu muhungu yari afite misiyo yamuzanye ku isi misiyo irarangiye agiye mu buzima bwe bundi n'izindi magambo yaba bari kutureba online yaba bari hano reka mbashimire mwese by'umwihariko nkomeje kubona ubutumwa butandukanye bwo gusupporting umuryango ndabashimira kuko biranyereka uburyo kipoli akunzwe umuntu wohereje igiceri cy'ijana na 50 kuri mobile money yanjye uwo muntu afite agaciro gakomeye kuruta umuntu wohereje amadolari 1000 kuri Western Union impamvu mbarutanisha twanazisanga no mu ijambo ry'iyo mana but the thing is mobile money z'ijana 50 z'igiceri cy'ijana z'ibihumbi 200 z'ibihumbi 100 akundwa n'abantu mu bipimo bitandukanye byaba ari abifite n'abo bagabana 500 akavuga ngo reka muhe 400 nyanywera icyayi ariko mbe nzi ngo ndamushyigikiye reka rero mbashimire iminota sinyirye tuyishime Josue yambere murumuna wanjye mwiza w'umugabo kuko arige namubwiraga ngo nyura aha akambwira ngo ndanyura aha kandi yandi yanyuze nkasanga niho ngahita mvugana ariko kuki ubundi ntege ku muntu kunyura aha nanyura kandi ari mukuru ubuzima buraryoha twabanyemo mu bihe byiza yego kandi reka nizere ko Imana yamwakiriye murakoze